mu gitondo nge nibwo nabibonye tubona kuri Twitter yawe hari ifoto uri muri studio ni ndirimbo wenda yo gukangurira yubukangura mbaga kuri Radiant Yacu ni ndirimbo giye kuzana mu muziki irandirimbo bundi ushobora kubukunda makuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime.rw niba ukunda makuru y'imikino wayasanga kuri halftime.rw bamwita ambasaderi ambasaderi ni izina rinundi riba rigomba umuntu agomba kugumana ni Habineza Joseph bakunda kwita Joe ubu ni umuyobozi muri Radiant wenda araza kutubwira ushobora gusanga wenda tuvuga ko wenda ari umuyobozi cyangwa ariko ugasanga wenda ni afite akandi kazi karenze kuba umuyobozi wayo turamwakira rero ni half time turagira ngo watubwire muri no minsi bimeze bite muri Radiant akazi kari kugenda tunanzika kugira tubyaze umwanya umusaruro anatubwire se muri Radiant ubundi abantu bose babemerewe kuba baza kwakamo serivisi ese Radiant hari abakumiriwe gwenda bigendanye n'ubushobozi cyangwa buri muntu wese bigendanye n'ubushobozi bwe ashobora kwisanga muri Radiant urakoze cyane kuba uje kuganira nanjye kubyekeye nyine ibyo byavugaga by'akazi nsige nkora nkuko wabivuze uretse gusa ko bagiye gushyiraho yacu ubundi ngendo umuyobozi mukuru bita CEO mu cyongereza aribyo chief executive officer wa Radiant Yacu. Radiant Yacu ni sosiyete yabyawe na Radiant n'abandi bashoramari kugira ngo yite cyane cyane ku bwishingizi budahenze. Ku bwishingizi budahenze kandi bugira kuri wese kandi bworoshye gufata. Ibyo nakubwiraga ibyo warubaje uti bose hano bose ni karibu ntawe duheza. Izindi assurance usanga ivuga ngo amafaranga 1,000,000 buri mwaka twebwe dufite na assurance ushobora gutanga na 500 ku kwezi ijana 500 ziriya inote ya 500 ira ndumva ari nayo note ntwayisigaye iri 500 ku kwezi ukayatanga kabonye ubwishingizi twita turi kumwe rero n'ubwishingizi bw'ubuzima yo ufite turi kumwe ukagira impanuka cyangwa ikuviramo urupfu cyangwa kumugara ubuga bwa burundu buri permanent tukwishyura 1,500 watanze 500 ku kwezi twe tukwishyura 1,500 sho ko yatanga uyu munsi sa 9:09 usohotse angaho wagira impanuka sa 9:15 twahita tuyaguha kazi utanze 500 si ibyo gusa ariko uramutse ukize indwara ukajya mu bitaro umva niba ukoraga tuvuge kuri umumotari cyangwa uri umunyonzi cyangwa undi wari we wese amafaranga winjizaga ntabwo bakinjira cyo gituma twebwe iyo ugiye mu bitaro kuvuga ko waraye imijoro rimwe kuvuga ijoro waraye amajoro yose umaramo tugira tuguha ya 500 buri munsi urabyumva 500 kuba ko ari batanze ku kwezi nutanga 1,000 tuzaguha 1,000 buri munsi nutanga 2 tuzaguha 2 ku munsi nutanga 5 tuzaguha 5 ku munsi nutanga 10 tuzaguha 10 ku munsi ubwo byo nakubwiye ya mbere 500 ku nshuro 1,000 ku rupfu ubwo kuri 1,000 nabwo nshuro 1,000 bikaba miliyoni kuri 2 bikaba 2 kuri 5 bikaba 5 ku 10 bikaba miliyoni 10 urabyumva iyo niyo turi kumwe noneho rero ariko hari n'urupfu rusanzwe rw'ikirago ubwo rwo ngo rwo dukuba inshuro 200 niba utanga 500 turatanga 100,000 byo gushyingo niba utanga 200,000 turatanga 200,000 niba utanga 1,000 niba utanga 2 ni 400,000 niba utanga 5 ni miliyoni niba utanga 10 ni miliyoni 2 ariko iyo ngiyo kimwe na indyo kuguha insimbura mu byizi aho bakuba nibura umaze amezi 3 ufata ubwishingizi uri ubwishingizi kubera ko nawe ubundi abantu bayagenda yabona mwene bari muri Faisal cyangwa ari kuri se yashaka akazi yuko agate mugurira ubwishingizi kandi azi ko agiye gupfa cyo afa kwa amezi 3 icyo rero noneho ubu noneho twaza nyine ndi twita turi kumwe y'umuryango yo noneho ni agahebuzo kuko ibintu navuze ya 500 y'igihumbi ya 2 ya 4 bambe ya 5 n'icumi wowe iyo ngiyo ukuba 4 tuvuga kuya 500 kuba kandi bikaba 2,000 ukaba ufite umuryango wose ariko umuryango wose ndavuga wowe niba ari umugabo yiguse wowe n'umugore wawe n'abana bawe bakiga batari bageza ku myaka 25 cyangwa batiga ariko bari munsi y'imyaka 18 uziko umwana iyo akomeza kwiga baramureka bakamubarira ku babyeyi kugeza ku myaka 25 ukongeraho n'ababyeyi bawe babiri
sinzi niba ufite umugore cyangwa niba afite umugore ubwo yaba wowe abana ba uko bangara kose n'ababyeyi babo babiri noneho kuri ibyo bibiri mutanga buri kwezi hagize umwe muri bo muri abantu bose bafatiye kuri ibyo bihumbi bibiri witabye imana kubwa impanuka cyangwa akagira ubumuga bwa burundu turamuha ibihumbi 500 babyumvise noneho niba hagize uwitabye imana uretse umuntu urengeje imyaka 65 uwitabye imana ababyeyi bafite munsi ya 65 nabo tubagufata kimwe nabo babajene icyo gihe turatanga ibihumbi 100 ariko igihe ababyeyi bangize imyaka 65 ariko nanone mukamumaze umwaka mubagurira ubwishingizi icyo gihe turatanga amafaranga 25,000 yobanigije ya myaka urumva bashaje ndabizi ko abantu Rwanda benshi afa ntabwo benshi bashaje n'ubundi ariko ibyo mvuga nti n'umukecuru n'umusaza nabo bafite uburenganzira ku burenga ku bwishingizi kandi ntibibaho ahandi ku myaka 65 baragusezera batigenda rwiza ariko twebwe kubako turi kumwe n'iyo abanyarwanda bose niyo kugira ngo abanyarwanda bose babone ubwishingizi ubwo urumva rero ibyo navugaga kuri yo ya bibiri ubwo hakurikiraho ni ya bine hakurikiraho y'umunani hakurikiraho ya 20 n'iya 40 ariko ibyo byose kugira ndabona ubwishingizi ariko cyiza cyane wambaza gatuma ntabifatira he kuri telefone ntaho duhurira rwose nta nubwo ugomba kuba unzi wowe gusa upfa kufite telefone kwanditse ku telefone zose umuntu wese zimwanditseho ukandika akanyenyeri 5 3 1 akadirishya akanyenyeri 5 3 1 kadirishya noneho akaza amategeko n'amabwiriza ibyo ugomba gukurikiza wahitamo ikubere warangiza kakoza urashaka kwishyura igihe kingana iki cyo kwishyura ukwezi kumwe kugeza ku mezi 12 yarangiza akubwira ni yawe igura cyangwa urayigurira undi ukavuga niba ari yawe ukavuga yes igahita ikubwira wowe Eric wiriwe ufite si telefone imenye gute kuko ko twebwe tubatukureba tukuzi kuri telefone ndiyo tumenya nyirayo wagura uti ngiye kugura kanaka washyira nimero igahita ikubwira igahita mwohereza message kamubaza mbe kanaka ko Eric ashaka kugura telefone urabambe kukugurira ubwishingizi urabyemeye wabyemera igahita ikubwira ngo ubonye ubwishingizi nawe igahita umubwira akariha kuriha nabwo ni ukoresha telefone urumva nta hantu uhurira n'impapuro nta hantu uhurira n'umuntu urabyikorera haba mu gitondo haba saa sita haba nijoro haba imvura igwa imvura itagwa ubwishingizi bwacu buba buri tayari nta mafoto dukeneye nta kukuyana kugupima nta iki gusa wo ufatira kuri telefone ubundi tuwe twakubonye nagiye kera tukira abana wajyaga bumva ngo umuntu ngo ngaba muri ngo insurance runaka ngo ariko ngo yagize ikibazo ngo byatinze ngo birasaba process ndende oya twebwe iminsi 5 ibihagije ariko ubundi impapuro zose zihari n'umunsi umwe turaza tukura kandi ariko danone dukoreshe mobile money donc urakora uravuga uti ngize ikibazo kohereza butumwa tukakubwira tuti niba wari wagiye mu bitaro twohereza impapuro zo kwa muganga zerekana ko ari mu bitaro igihe waviriyeho na telefone n'uzana amafaranga wishyu naha wishyuriye ko wasohotse direct tukabireba tukandaka twahamagara mu bitaro tukababaza tukaba umuntu ibyo avuga nibyo bavuga ngo nibyo amafaranga agenda niba ari umuntu witabye imana uravuga uti umuntu wanjye yitabye imana yarafite ubwishingizi wanyu twereke icyemezo cyo kwitaba imana cyangwa cya police cyekana ko yapfuye azize impanuka nicyo kwa muganga ugahita tukwishyura niba ushe dukora ni nk'umurabyo uko bigenda kuri internet byihuta no kuri kuri telefone no ko kwihutira naho byirukanka mu gitondo nge nibwo nabibonye tubona kuri Twitter yawe hari ifoto uri muri studio ni indirimbo wenda yo gukangurira y'ubukangurambaga kuri Radiant yacu ni indirimbo igiye kuzana mu muziki irandirimbo ubundi ariko reka mbabaze hari ibintu bisetse rwose hano nagiye kuvuga kugiye kujya mu muziki umuziki ntabwo ushobora kuwukora unakora n'akandi kazi se ntabwo njye nigeze nkubwira ko ngiye kuba Bruce Melody cyangwa ngiye kuba Danny Vumbi ariko nshobora kwicara hano nkumva inganzo injemo nkaririmba nkakubita akantu nkavuga ntireka ngasangize n'abandi
uretse kwa ndonde nyubije navugaga nsinzi ndubanza n'umunyamakuru wo kugenda bibwiye nti ngiyewe ntanze ubutumwa bwigisha ibyo nkora nkabutanga ndirimba nibyo byiza byakwihuta bikumvikana kurusha kuvuga ngo ngiye kwandika ngo murabona nk'ibyo musobanurike iyo byo musobanure yo nimbisira mu ndirimbo abantu bazabyumva neza cyane kandi biri bifite n'injyana he Oya ntabwo mutembo. Ngiye gukora sekira. Ndirimbo za promotion. Oya ntabwo yose ntabwo za promotion. Ntabwo ngiye nkora promotion nta nubwo binshinzwe. Nshaka gukora promotion ya produit zanjye. Nubwo nibyo birimo nabyo muri concept muri context birimo. Ariko ntabwo bavuga ngo ngiye ngo ubu ngubu ngiye kubumuhanzi ngo nzajya zaza ngo yebana ngo gushaka ko turirimbira ngo akabanga ngo dushaka ko ndirimbira iki ngo ikaba y'u Rwanda no njye kuvuga nti reka ngiye mfate igitekerezo cyanjye nki develop ngishyira no mu ndirimbo kugira ngo cyumvikane neza ni gutyo bimeze ariko ntabwo bivuze ko ngiye kuba umuhanzi ushinzwe gukora za publicité hari ababishinzwe huko nanone ntavuga ngo ngiye kwicara nzanjye muri studio basohore album numero 1 numero 2 numero 3 numero 4 numero 5 eh oya ngiye kuririmba byo gutanga ubutumwa byo gukora album ushaka kubikombina byose yisho kubikombina nyine mushonje muhishe butegereze murebe agatinda kazaza namenyo ya ruguru nagatinda kazaza ni job mu muziki Oya, navuga cyangwa unashatse kuba nabyo njye nkora amwatsi ni wo maximum top ugiye mu gahunda z'umuziki wenda akenshi inshuti y'urubyiruko wabanye narwo arabo wateje imbere haravuga bati jo yabagihari wenda tuba dufite naho turirimbira hanini kurushaho dufite ariko wenda ntibyakunze cyangwa se byakunze abahanzi harabahanzi ugiye ubona baza se muri Radiant ko nabara agafaranga ubu ngo bagafite ano bavuye hano yanzani wagira ngo waruhari yanzani yanzi album yagiye gusohora na zenegereza ko ndana cyari bumukinga n'ubije no bese yari kanuza ka flash disk which is a good creativity ni ibintu byiza cyane no ntuza Radiant kuko nakubwiye iruguruye ariko cyane cyane ngiye ndashaka ko abajene muyibonamo ndashaka yuko abanyarwanda bose bayibonamo batumva ko ari ahantu hajya abantu bafite mutamenwa cyangwa bafite amamodoka umunyarwanda wese aje muri Radiant twatera imbere ngo ngo byo bavugaga reba twese abanyarwanda cyangwa abantu bose dutuye niyo buri wese twafata ubwishingizi bwa 5 ku kwezi ntago hakonja kuba cyakibazo ngo munyohereze message ngize ibibazo umuntu mudutabare rekada icyo gihe Radiant yagize itabara kuko niko kazi kacu mwebwe ahubwo mukaba mwarakoze mutirika twebwe buri kwezi ushobora kuvuga uti twebwe hano uko dukora wenda nk'aba journalist kwezi buri wese yatanga 5000 nagira ibibazo kugira ngo batubwire ngo aba journalist ni muzane ikagatebo dushyira mu mafaranga mugiye dushyiramo reka da mugate muhamagara mu Radiant umuntu wanyu yagize ikibazo straight kwaza tukata tubitunganya mugasigara mureba ibindi niho gitangira nyiri cyituma nange nshatse ndavuga nti se urubyiruko nzarugira gute kugira ngo ndugereho rero n'indirimbo nazo umuntu arazikoresha none muhe mimi ya ganyi ne nabo bamanuka wende twigende hanyuma muri no minsi muri kazi ka office n'uri no office wazibaye ariko wenda kera ngiye nkuzi muri office wenda iri sportif urubona kandi se gukora sport ya volleyball yawe hari ya regional wakinaga kera atarazamo tapi ubona umwanya wo kujya gukubita agapiro kagacurika nkuko bivuga ubu ngubu nkubita ka tennis ariko ikigusetsa ubu ngubu Muzo ko twavuganye kare buri yandi kukibuga. Saa sita mva no saa sita n'igice atangira gukina nkarangiza saa saba n'igice saa nane nkabangarutse mu kazi. Hari kuri serikire hari amadushe meza mba natwaye imyenda n'igikapu nkongera nkakaraba nkongera nkambara nkagaruka mu biro. Aho umenya aho mvuye kitso wenda babisanzwe babizi ariko nibura bigatuma ngira forme kandi buri munsi. Saa sita n'igice kugeza saa moya. Ejo justement sauna na sport.
Ntacawo umubaye muri sport na ikina abana bawe niba bari mu Rwanda cyangwa se bari hano hafi muri Kigali nabo sport bona ibarimo kuko twetwe tubone sport kuba mu maraso akaburya kenshi ntabwo ibyo isakunda ari ibyo na ukunda ari kuretse ko nubundi no kubera kuba barabaye hanze n'ibishyi nabo bakora bajya muri gym umuhungu umwe nzi ko aterura n'ibyuma ariko gukina tennis bo ninjye nabo baranarayigishije barayikina ariko finalement bagiye bajya mu bindi ntibabone umwanya wo kwikina buri mwanya cyangwa bagira ibibuga nkanjye nagiye ngira nuko wala ni muri ministeri nafite ikibuga kuri stade nyuma nanone nkavuga nti discipline nyuma y'akazi ngomba kujyayo ariko wenda umwana wanjye umwe yakunda ibintu bya debate byo kwigisha byo kujya gute amasaha ye ya nimugoroba kintu cyayakoresha wenda akagenda mu gitondo akarakajya muri gym ni gushya buri wese agenda agira vocation ye ariko muri rusange abana bawe nabo twese turaba sportif mu rugo hanyuma tugarutse kuri icyo kintu wakuyemo ko wakuye contact nyinshi muri sport basamwe reto ba Drogba n'umuracyavugana iyo muvugana se aba wumva bashobora ushobabwiye uti muze munansuri hano Kigali bumva bamanuka va urumva kuvuga ngo baje ari ngi baje gusura ni ba bintu bikomeye ariko nka yaje cyangwa ari nko mu gacara aramvugisha tukavugana nk'ubushije eto yazaga twarabonanye na Drogba nawe yaraje asanga mu marazo maragiye muri Rwanda Day na sinari ariko twaravuganye ako no butubandikira turavuga tudakumbiye ibirori nka biriya ku buryo ndashobora ati Radiant tworganije igikorwa kiniki tugiye kubazana muri tugiye kubazana n'unda Drogba cyangwa Cristiano Ronaldo kuvuga ko bikora muri ubwo buryo ni projet shoboka cyangwa ndi kurota ubwo ndi gitekezo wende umpaye simbizi buriye ga ku isi nta kidashoboka icyo kintu cya mbere ugomba kumenya ku isi nta kidashoboka kuko nkubwo ndi nkubwo bavuga gute se abantu bose bavuga ngo bona bubakitsura ndogoro ngo jongo giye gusohora indirimbo nta kidashoboka ku isi niza bari hit nimo bavugaga nta kidashoboka uretse ko nyine ntabafite bureba priority ukareba n'ikenewe na minzu ufite urumva ari gihe udafite minzu nk'izi gihugu cyangwa none ukavuga uti impact byatanga ni iyi ariko ni ibintu bishobora kuba umuntu ashobora kureba akabitekerezaho cyangwa ntabikore nka kuriya akabikora kundi buryo cyangwa n'ukundi ariko udushye buriya ni ngombwa mu kazi ariko kose hanyuma mu biganiro ukunda gutanga wenda ugaruka ku mateka yawe za nzitizi umuntu abaruye mu buzima nazo hari ubwo nzitizi zo mu kazi hari nzitizi z'abadukikije n'iki donc ukagaragaza ko hari igihe ushobora kugera kuri ku ntego runaka ariko wenda waraciye mu gufayitinga kure ari uko akazi hari no kuko abantu kurwanya gusa birashoboka ko wenda nk'umuntu wenda akaba yavuga ati jo nta kibaye si wowe Radiant yacu Babyo ntago byabiteye ubwo bakaze kananiye se ni ntago akaze ariko ko dakaze kananiye navaho da ntago kuvaho nta gitangaza kandi cyaba kiriho ariko nanone ega icyo mubwira niba ndi hano muri Radiant ngomba gukora akazi ariko sinkore nkorere ijisho ngagakora nk'umuntu wikorera kandi nkakagezaho numva aho sino kuvuga ngo ingufu zange garukira memo dola nkashaka ko kahagera kandi ko ntanahari kakomeza urumva icyo nicyo kibazo tukomeza kugira umuntu akavuga ngo ngo ningenda ngo bazambure icyo cyakazi kwa kakunaniye seriously no vuga ngo ah ngo nimva hano ngo ntazankumbure kazi kaba kakunaniye kwa ko icyo gihe ntago ukora ku buryo akazi kazakomeza ubuvuga ngo mpari bishe kugira ngo ugakore ugahisha abantu noneho ka wabyakunaniye cyangwa wabwagiye bigapfa ubwo bazankenera oya iyo ugiye ibintu bigapfa byerekana ko utakoze neza ibyo ngibyo urabyumvise ni kimwe ikindi no kuvuga ngo umuntu yakurwanya biri muri kamere y'abantu bamwe na bamwe actually usanga na kenshi biri muri kamere y'abantu bumva usanga bafite ubutindi ku mutima ugasanga umuntu arababazwa ngo nuko ndakora neza arababazwa ko nuko ndarayisisa arababazwa nuko ndi amurusha amanota cyangwa amurusha kumenyekana cyangwa amurusha gukora neza wose aho kugira ngo ujye kurirebwa ureba abandi wabanje wo kwireba ukamenya aho ingufu nk'izo zifite byaba ngo ngukaka umuntu inama aho kugira ngo we aho kugira ngo umwake inama cyangwa ukamwigira uragenda kumusenya nicyo mbavuga kandi ibyo ngibyo nta hantu bitaba
wahinda kuvuta hano muri Radiant tuzaza ashaka kunsimbura azerekana ko akora neza uretse ko njewe nta kibazo kuya ko ashobora kuza nsimbura nge njye handi ubuzima nako bugarukira muri Radiant rega tuko mu buzima butagarukira mu Rwanda gusa icyo kintu cyo twe twibaza urumva kandi bavuga ati ah akutangiye gusaza njye sindasaza urumva kandi niyo nasaza nsho gusaza nkora nibindi ariko icyambiro nuko akazi ukora ugomba kugakurushaka kugateza imbere uteza imbere abo mukorana ku buryo utahari bagusimbura kandi ku buryo igihe cyo kugusimbura wabona ugusimbura hari umuntu wambwiye ati niba ushaka promotion zamura bakuri hasi kubera ko abazashaka kugwa promotion bazabaza bati se tumujyanye hejuru ninde uzasigara hariya niba atamubona uzaguma aho ngaho uzaguma hamwe ariko niba mubona baza kuvuga ati please komeza ibyiza biri imbere hanyuma watubwiye ko muri no minsi uri gukina tennis cyane volleyball waba yuretse bigendanye nibyo isaba umubiri kugira ngo umuntu akine mu rwanda rw'umuziki none uhagaze ute mu buryo kudu muziki ngeze aho kukora nanjye muri imeshi twumva indirimbo ziri kuri hit nuko wabuze bitubwira muri imeshi uhagaze kuri gospel uhagaze kuri sekira ubwo nyine uzumva ko hit ni yanjye mukozi gutaha nyine niza bikwitiye yasama ahubwo hari ya award batanga muri US ni iyi urayo gukanya ndayimanuka ni Kigali muri iminsi yashize abanza ari bakomeye ndibaza ko badebe ngo bageze ba Kitoko Amedi nuza kwihutira kujya kugaya umuntu kumuvuga nabi tuye tubanda turebe effort aba yakoze urumva imbaraga yatsizemo igihe yataye akora ibintu bye aho yangutse tuvangwa ngo ntacyazi biza kuba yabitinyutse kuba yabitinyutse icyo cyonyine kira akurusha kuko niba utinya ibintu guma aho ngaho ceceke ariko kwihangaho ngaho utagaragara ntacyo ukora warangiza ngo hangu giye kujya gusenya iby'abandi aya ibyo simbyemera akeshi muba muri siporo dukunda guhura n'ikibazo cyo kuvuga ngo niba umuntu ari president of federation cyangwa ayoboye urwego rwa siporo wenda giye mu bindi twongera kubona ku kibuga cyangwa mu bikorwa biri sportive ndumva njye ndeba muri VIP nkabibona nkareba nkabona John yaje nawe ushobora wagonzwe nako kantu ko kuvuga ngo umuntu uvuye muri siporo agenda avuga ati singirose mva ntabwo navuga ko ari ibyo ngibyo biterwa nanone njewe urumva cyo navuga ubu ntakoze siporo yanjye aho ngaho uzabimbaza uvuga uti utakora siporo yawe ariko kujya kureba siporo abenshi hariya bajya kureba ko wenda ari akazi kabo urumva nabo benshi abandi akaba ari ubufana noneho njewe hari zimwe na zimwe mbashaka kuvuga ngo ngiye kuzirata kugira ngo ngomba kuhaba buri munsi ikibazo mutugomba kumvereka ntabwo nubu ngo nicyo ngiye mpfa namwe abanyamakuru nta numwe urumva ko ngiyewe nta kindi mu buzima nakuretse siporo n'umuziki banza nta kindi banza barababwiye baturiya muntu nta kindi azi mu buzima gukora n'umuziki na siporo urumva cyo gituma rero nabyo ngomba kugira ngo nange menye ibindi bintu cyangwa nzabereke n'ibindi bintu byiza mumenye ko ndonzi gukora na assurance urumva kuzi gutanga n'ubwishingizi ko nzi kuzana amaproduit mashya mu bwishingizi ariko uravuga ngo ariko ngo urabona ngo buriya ngo amavubi ngo buriya ngo abacuranzi ibyo please narabirenze ibyo ngibyo ntabwo kiri ku rwego ngiye ndimo gukoreramo nari mbishinzwe ariko ubu sinjye bishinzwe urumva ushobora kujya kuganira n'abasportifu b'abayobozi ubu bwo njye bugana n'abakise bafite ababuganiriza nk'ubu ngubu ibyo byo ni ibyo uvuga n'ibyo
Ngo bakinyi batenisi bose bagiye kuza gufatira assurance ya turi kumwe. Nandi makipe ndabadi bose nzabazana mbabwire bazima. Nibyo ngibyo kugira ngo bumvishe ikiza. Ariko sinshaka kuza nimuza mukumbwira ngo urabona ngo sport igomba kugenda gute ntabwo ariko kazi kanjye ubu ngubu ngiye nzayimuza mubaze muti ubwishingizi bw'abaturage buciriritse cyangwa bugiye ku Banyarwanda bose badufasha gute cyangwa wabukora gute. Aho ngaho I'm tayari. Hanyuma ku kijyanye no kuba wenda muri Radiant amakipe wenda atari titabira wenda cyangwa se izindi nzego za sport zitaza wenda ngo niba turi ikipe turi tennis cyangwa turi ikipe ya kibazi icyarimwe baramutse bazi nk'icyarimwe tuvuga urugero aho nabo bafite kategori yabo wenda ushobora kubashyiramo kuko hari abakinnyi bagira imvune ziri seve byo nta kibazo nibyo nakubwiraga nk'ubu se tennis man bose bagiye gufata ya sosiyete y'ubuzima yitwa turi kumwe ikintu cyiza kubera ko ntabwo uzi igihe umukinnyi ashobora kuvunika akajya mu bitaro cyangwa akagira impanuka reba ntuza nkanya kugendera pinyol sinzi niba waramuzi wakinaga tennis kuri cercle yapfiriye ku kibuga ari muri jogging arapfa urumva icyo gihe turi kumwe ibihari umubwiye ngo wari guhita ubona wenda miliyoni cyangwa miliyoni ebyiri urumva utuntu nk'utwo ngutwo icyo kintu kibona abantu bagomba gutekereza ariko ntabwo ari abasportifu gusa buri munyarwanda wese twese tuzajya dutekereza ko ntabwo ibyago biteguza kandi ntago bitoranya cyakuba ngo ngewe ngo nakomemeze gute ariko paf accident ntawe wite ntawe ubaye teguye ntugora witeganyiriza wize wambe uvuga uti ntibizangireho vuba ariko bisho bizakugera ndeje ngo gupfa ntawe wavuga ngo ngiye ntibizangira twese zatugera kandi ntawe uzu munsi ntawe uzi igihe Nima dusoza tutakurambira ngo cyaje tunakwicira akazi hari abantu benshi babagukurikiye bavuga bati bigendanye na telefone wenda wakira za bashaka rendezvous hano nana gushimira kuko ni ikintu kitagoye cyane abantu benshi urabakira ukabakira kuri ofisi yawe hari ukubwira ko adashobora kuboneka nibwo bwa sportifu n'ubundi ba bantu babagukurikiye yambaganya mwinshi abanyarwanda urubyiruko cyane cyane abagukurikiye gira nk'ubutumwa bagendera turi mu bihe bikomeye kazi bamwe karahagagaze babandi uri kujya gushakira handi hatari muri Kigali cyangwa akava nk'ikigara akava nk'umunara kazi Kigali donc urubyiruko muri no minsi wenda mbikugejejeho ntabwo rumerewe neza mu bijyanye na mikoro n'iki bari bari gushakisha mu buryo butandukanye muri bibero turimo byo kwihanganira utuntu duki umuntu ari kwinjiza n'iki gira nk'ubutumwa ugenera nka babantu rwarubyiruko babantu wumva ko washaka ko n'undi akomeza gutera imbere babantu ushaka kubaza muri Radiant donc nk'ubutumwa wabagenera mu buryo rusange ubutumwa nabaha nuko nk'ibyo bavugaga kuko icyo kibazo kiri ku isi yose ikibazo i covid yateye nta nubwo uri kuvuga ngo ni indwara gusa hari n'ubukungu bwitwaye nabi hari abantu nk'ubu wa mugani yabakoraga ibi niba batagikora kubera akazi kabo kahagaze kubera ya confinement kutegerana harema nk'ubwo ngubwo rwose hari umuntu wanyarukiye ati ngewe ati ko abamutari mwabemereye ukajya ngo nanjye ntijye ubemerera ati none twebwe abanyonzi bitubaye abande ahubwo se nyine abanyonzi ko bakobe ndari nabo twashakaga kubaza muri assurance yacu tuti ni ukwihangana ariko aho no kuzareba uburyo nk'ubundi bwo gutekereza akantu katuma iyo habaye situation nk'iyi nk'ingi yongeye kuba abantu bagafungirana nkuko tuvuga tuti twasizeho ingi yo kuvuga nsimbura mu byiza uko bashaka n'indi wenda assurance twakwita wenda iyi ntuza ya lockdown mu gihe habaye lockdown yangi ariko ikibazo buryo assurance nuko ufata assurance nuko ufite n'undi nawe guha assurance iyi assurance kuri yo amafaranga yabaye menshi agufasha kwishyura ibyo abantu rero ku isi abantu bari babigwanyije abantu benshi kwa kondugamo rero bumvise intuza ariko akenshi abantu benshi bamwe kuvuga bati dutekereza assurance ubutaha yakwitwa nka lockdown kuburyo ifasha abantu bafungiranye rero icyo nabwira urubyiruko nuko ibi ni ibihe bigenda biza mvese bigenda byisubiramo rimwe na rimwe ubajije abasaza bakubwira wandi yahabereye inzara yitwaga za ruzagayura ugasanga igihe yahabereye intambara y'isi yose ya mbere ya kabiri ibibazo byagiye biba ariko tujuru nyuma y'ibibazo cyangwa muri ibyo bibazo urubyiruko nirwo ruzana igisubizo aba nshimira urubyiruko cyane cyane rwitabira ikoranabuhanga urabona abantu bazanye zino za gukoresha digital ibintu byose abantu bose urakomanda ibintu kuri telefoni urishyura kuri telefoni abantu bagiye bakora za application andi bakora za iOS ni ibintu byiza cyane babikomeza buriya Imana itera amapfa ni itera naho bahahira sibyo so nkaba numva rero ntabwo urubyiruko rugomba kwi gutuma utwe cyangwa ngo rwumve kuriyanze ahubwo
ibibazo turimo nibatere ubuvanganzo beho ubuvanganzo warebe ikindi kintu bakora kandi burya iyo urebye ukicara nyine iyo umuntu sinzi umuntu bavuze ngo kuba mu mwijima cyane bituma umenya kamaro k'urumuri ubu ngubu twabonye ko kuzigama ari byiza ubu ngubu nzi ko noneho nuzajya ubona udufaranga twose azageza ahita tujyana ngo ngo agiye kutumarira mu bireme guterura ibiremereye tuzi yuko uzajya ubona akazi atazajya kwiteteshaho agomba gukora atikoresheje mbese ibyo byose ni ibintu navuga nti buri kintu kibaye mu buzima kijye kitubera isomo nicyo nabwira urubyiruko ariko be kugira ibibazo hato twagiye duca mu bibazo nabo bwa bazaca mu bibazo n'abana bazaca mu bibazo ariko cyangwa ni ukugira murare ko ibyiza biri imbere nicyo ngiye nabwira urubyiruko sawa witegura ikitwa lockdown forensics iyo ngiye turayikoraho yes turayikoraho ariko cyane bitegure indirimbo yanjye urakoze cyane sawa ushobora kubukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime.rw